kuri uyu wa gatanu tariki ya 29 ukwezi kwa 11 mwaka 2024 ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro ku bufatanye na Polisi y'u Rwanda n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RRA nibwo herekanwaga ibicuruzwa bya Magendu byafashwe birimo inzoga zihenze zo mu bwoko bwa rikeri imyenda ya caguwa n'ibindi by'umwihariko herekanwa abagabo babiri bafatiwe ku mupaka wa Rusumo ubwo binjizaga ibicuruzwa mu buryo bwa Magendu aho bari bafashe ikamyo isanzwe itwara makari yakuye mu gihugu cya Tanzania maze bagahishamo ibyuma by'imodoka spare parts amavuta yo kwisiga n'inkweto bifite agaciro karenga miliyoni 170 z'amafaranga y'u Rwanda umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RRA Dr. Murangira Thierry yavuze ko abagerageza kwinjiza ibicuruzwa bya Magendu mu gihugu amayera yariyo yose bakoresha bazatahurwa hari umuzigo wemewe wari yagombaga kwinjiza mu gihugu yabandi wabandi bantu bari bamutumye wa muzigo wemewe ahishamo ibindi bintu ya makara mwabonye ahishamo zira spare parts ubwo akaba ari uburyo bakoze bwo kugira ngo bahishe bagerageze guca muri humye inzego zishinzwe umutekano ariko ntibyamuhiriye ndetse n'abandi bose bigerageza ntabwo bizabahira abo bose bumva ko bazishora muri ibyo ngibyo ntabwo ushobora kubikora rimwe ariko ubwa kabiri ntabwo byanze bikunze zafatwa Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda ACP Boniface Rutikanga yasabye abacuruzi bitwaza mikoro bafite bagashaka guharuswa abapolisi ngo bakingire ikibabo ubucuruzi bwabo bwa Magendu kurya bari menge gusanga umupolisi uri ku kazi kuba hembwa mu cyo kamubwira ngo giye wende umucuruzi mfite imitungo myinshi itangana nayo hembwa none ukumva kutahagari kutabazwa ibyo tubimenyere mu bindi bihugu ahumva umucuruzi ahabwa treatment idasanzwe akarindwa no mu manyanga twebwe mu Rwanda no uzabibwira umupolisi azagutera ipingo aho ngaho ku muhanda twagufatira amanyanga ugashaka ko uhabwa first class treatment biragoye ikinyarwanda baravuga ngo wigize gatebu yo live ariko nanone gushakisha abapolisi kuba haruswa kinjira polisi kinjira RRA kinjira Rwanda trophy nabo bose tukabafata tubashyigize ubutabera Witonze Jean Paul, komiseri wungirije ushinzwe abasora n'itumanaho mu kigo cy'imisoro n'amahoro yasabye abacuruzi gucukubira n'ubucuruzi bwa Magendu kuko budindi ziterambere ry'igihugu. Kunguka birashoboka kuko Magendu ubundi kuyikora ni umuntu ushaka inyungu z'umurengera. Nyaboneka niba ugiye kugura inzoga. Banza usuzume neza yuko yinjiye mu buryo bwemewe. Rero ikiza ni ukubyihorera. Kuko ari wowe ntuzabyungukiramo no kubona uburyo bicuruza mbere mu gihugu bizakuvuna ntabwo bizanashoboka kwanza kuko n'umuntu bigurishije tuzamufata mwe tuzana IBM yako kantu ayibure agaruka aho yabiguriye ikintu kimwe nkunda kubwira abantu cyane cyane abacuruzi hari mikorere ya kera ni umuntu yarakoze muri icyo gihe agakora Magendu gakunda ubungubu ntabwo ikunda ikishoboka cyiza umuntu agiramo umucuruzi nk'uwo ngiyo inama no kuvuga ngo hindura imyumvire nibitagenda bityo ubucuruzi bwuzabuvamo rwose Iyi kamyo yafatiwe ku mupaka wa Rusumo iva mu gihugu cya Tanzania yafatanywe ibicuruzwa bya Magendu birimo ibyuma by'imodoka spare parts amavuta yo kwisiga atemewe mu Rwanda azwi nka mukorogo n'inkweto bifite agaciro karenga miliyoni 170 z'amafaranga y'u Rwanda iyo bidafatwa bari kuba banyereje imisoro igera kuri miliyoni 77 z'amafaranga y'u Rwanda hatabariwemo ibicuruzwa bitemewe ku rundi ruhande ibicuruzwa bya Magendu byafashwe bitemewe mu Rwanda bigomba kwangizwa ni mu gihe ibindi byo bizatangirwa imisoro na bene byo cyangwa se bigatezwa cyamunara Jean Baptiste Nkurunziza TV1